imwe mu migisha abera bajya bahabwa abizera umwami wacu Yesu Kristo ni umugisha wo kurindwa. Isezerano ryo kurindwa ni umugabane wa buri wese. Ese ukeneye uburinzi iwawe mu rugo, ukeneye uburinzi bw'abana bawe? Uyu munsi turaganira ku kurindwa. Uyu munsi turavuga ku isezerano ryo kurindwa. Isezerano ryo kurindwa ni ryanjye nawe ubyizeye. Ntuve ku murongo. Shalom. Ikaze mu kiganiro The Daily Manna mugezweho nanjye Flori. Urakoze kuhitamo iki kiganiro. Uyu munsi turaganira ku isezerano ryo kurindwa. Hari Zaburi yanejeje cyane. Iyo Zaburi ni Zaburi idasanzwe, ni Zaburi bamwe bayita ngo Zaburi y'abasirikare, kuko mu mico nko mu Banyamerika ndetse no mu Bisiraheli ni Zaburi bakunze abasirikare basubiramo bagiye ku rugamba kubwo kurindwa kwabo. Nanone kandi iyi Zaburi ni Zaburi abarabi b'Abayuda bakunze gukoresha ndetse bagasaba abantu bati ufite ibiguteye ubwoba, intambara, uri mu burwayi, uri mu bintu byose biguhungabanije umutima, iyi Zaburi ushobora kuyisubiramo. Abarabi bo bagira inama abantu bakababwira ngo ujye uyisoma inshuro zirindwi. Abarabi n'abigisha b'Abayuda, ukayisubiramo inshuro zirindwi ndetse wagera ku ijambo rya nyuma ryayo bakagusaba kuyisubiramo kabiri. Iyi Zaburi ifite amateka menshi. Ni Zaburi ya 91. Ubundi ni Zaburi usesenguye yanditswe n'umukozi w'Imana Mose, irangije yandukurwa na Dawidi ubwo yakoraga za Zaburi. Irimo ibintu bidasanzwe nabonye mu bijyanye no kurindwa. Kubera iki? Kubera ko naho waba ufite abasirikare ibihumbi n'ibihumbagiza bakurinze, iyo Uwiteka atari urinze umurwa, abawurinda baba bakora ubusa, niko ijambo ry'Imana rivuga. Rero iri jambo, iyi Zaburi ya 91, irimo amabanga adasanzwe. Uyamenye, uyasobanukiwe, amabanga adasanzwe ni uburinzi bwaba ku buzima bwawe, ndetse Imana yakurinda. Uze gufatanya natwe tuyisengeremo, ufatanye natwe tuyimenye, hanyuma tuyigenderemo. Ngaho rero, mu kuyiga no mu kuyiganira, natekereje ibintu bine, ariko ari nko kuvuga ngo Imana ikurinze iburyo, ibumoso, imbere n'inyuma, cyangwa iburasirazuba, iburengerazuba, amajyaruguru n'amajyepfo. Hirya yawe Imana irakurinze, cyangwa nidushatse ke tuvuge ngo nko mu nzu, nk'uko inkuta enye z'inzu zimeze, niko Imana ikurinze iruhande n'iruhande, ahantu hose Imana irakurinze. Hariho ibintu bine nasomye muri Zaburi byamfashije, wenda duhereye muri Zaburi ya 91, umurongo wa mbere. Bibiliya iravuga ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ngo ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira. Ijambo rya mbere, cyangwa reka tuvuge ngo amajyaruguru yawe, ubwiza bw'Uwiteka burakurinda, kuko Uwiteka niwe Mose yandikiye Zaburi yajyaga yiyinspira ubwo yabaga agiye mu ihema ry'ibonaniro. Bibiliya ikatubwira ngo yatwikirwaga n'igicu cy'ubwiza, kikamutwikira, kigatwikira ihema, cyangwa yabazamutse ku musozi, ubwo bwize cyangwa iyo presence, uko kubaho kw'Imana kugatwikira iryo hema ryose cyangwa uwo musozi wose, akaba ari byo yita urwihisho rw'isumba byose cyangwa igicucu cy'ishobora byose. Kuko icyo gihe nta cyabashaga kumubona, nawe ntacyo yabashaga kubona usibye ubwiza bw'Imana. Aho ngaho niho yageze, aho arushijeho kuba muri ubwo kubaho kw'Imana. Nasenga abwira Imana ati, Imana nyereka ubwiza bwawe burabagirana. Kuko iyo utwikiriwe n'ubwiza, presence y'Imana, kubaho kw'Imana, kurindwa n'Imana, kukaba gutwikiriye inzu yawe, ndakubwiza ukuri, nta kintu na kimwe cyakugeraho. Nta ndwara n'imwe,
nta cyago nta kikugerageza cy'uburyo bwose kuko ubutwikiriwe n'ubwiza bwishobora byose. Bagakoresha ijambo muri Zaburi ya kabiri ngo niwe buhungiro, ni nawe gihome kimukingira. Ijambo buhungiro cyangwa refuge cyangwa refuge ni n'ahantu ushobora kurinda. Reka ntange urugero rumwe. Mu mategeko mpuzamahanga, iyo wakoze icyaha ugahungira muri ambasade, ambasade iyo ari yo yose, ugahungira wenda muri ambasade y'Abanyamerika, ntabwo igihugu wari urimo gifite uburenganzira bwo kuba cyaza kugufata muri ambasade y'Abanyamerika. Kubera iki? Amategeko mpuzamahanga arinda impunzi yahungiye muri iyo ambasade. Iyo uhageze uburinzwe burundu. Nanjye ndakubwira ngo Uwiteka aravuze ngo kubera ko uri mu buhungiro ari byo iyo presence, uko kubaho kw'Imana, uko kubaho kw'Imana nuba mu bwiza bw'Imana ukegera kubaho kw'Imana na presence yayo. Bibiliya impaye isezerano ridasanzwe, Bibiliya iguhaye isezerano ridasanzwe ngo izakubera ubuhungiro, nta kibi cyagusanga ngo kigire icyo kigutwara. Bibiliya ikoresheje irindi jambo ngo ni igihome kinkingira. Igihome, reka tuvuge forteresse mu Gifaransa cyangwa fortress. Fortress mu mvugo ya kera byabaga ari umugi ukikijwe n'amabuye atandukanye, umugi ukikijwe n'urukuta rw'amabuye, kandi amabuye manini manini cyane. Reka tuvuge wenda amabuye angana n'iyi miturirwa, aya maetage tujya tubona, noneho ari urukuta rukikije umugi wose. Hanyuma buri mugi wabaga urimo abasirikare benshi. Kera habaga hari abasirikare benshi, wasangaga abagabo bose bitwaza n'intwaro, kandi abenshi barakoze wenda akazi ka gisirikare cyo kurinda. Reka tuvuge abasirikare 50,000 cyangwa 100,000 mu byibaze barinze. Bibiliya irakubwiye ngo niwe gihome kigukingira. Hari protection. Icyo gihome nibwo bwiza bw'Imana. Kandi icyo gihome cyabaga kirimo abasirikare. Yitwa Uwiteka Nyiringabo, the Lord of Armies, muri Bibiliya zimwe ni Angel Armies, kuko ari Uwiteka Nyiringabo z'abamarayika. Abamarayika uduhumbi n'uduhumbagiza. Hari isezerano ryo kurindwa kuko ari igihome cyawe. Hanyuma reka tuvuge urundi rukuta cyangwa iburasirazuba bwabo, ni amaraso y'umwami wacu Yesu Kristo. Kadusome muri Zaburi ya 91 umurongo wa 10. Bibiliya iravuga ngo nuko nta kibi kizakuzaho kandi nta cyago kizakuzaho. Reka dusome muri Zaburi ya 91 umurongo wa 10. Bibiliya iravuga ngo nuko nta kibi kizakuzaho kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Nta kibi kizakuzaho kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Niko Zaburi itubwira ya 91 umurongo wa 10. Iryo jambo bakoresha icyago cyangwa plague, iryo jambo ni naryo jambo Imana yakoresheje ubwo yasangaga Abisiraheli mu Egiputa, noneho ikabasaba gushyira amaraso ku miryango yabo, ngo nibashyira amaraso ku miryango yabo nta cyago kizabazaho. Mu kuva igice cya 12 umurongo wa 13, Bibiliya iravuga ngo ayo maraso azababere ikimenyetso ku mazu murimo, nanjye ubwo nzabona ayo maraso nzabanyuraho nta cyago kizababaho. Imana nibona amaraso, nayahe maraso? Ese ntimwayibwiye? Na maraso y'umwami wacu Yesu Kristo. Mwibuke mu gitabo cy'ibyahishuwe, Bibiliya iravuga ngo
ngo bamunesheshe amaraso y'umwana w'intama n'amagambo yo guhamya. No guhamya iki? No guhamya maraso, no kwatura maraso. Mujye mwumva abarokore batura abakristo batura bakavuga ngo ndavuga ndatura maraso ku nzu yacu, ndatura maraso ku bana banjye. Ayo maraso yifitemo ububasha, yifitemo imbaraga, afite ububasha mu buzima bwayo bwo kunesha ubuzima uburwayi bwa aribwo bwose. Nigeze gukunda inkuru nziza kandi ni inkuru yabayeho. Na mfite mushiki wanjye umunsi umwe yari muri interna, noneho akajya tubwira ngo agira ibintu biza bikamuniga ndetse no muri interna bikaniga abantu, abana bakavuza induru bose bagahaguruka bakarara barota ibintu bibaniga. Ndangije ndamubwira nti nuko, ndamubwira nti next time dore ukuntu uzabigenza. Ni icyo kintu ni cyiza, uzature uvuge ngo ndatura maraso y'umwana w'Imana. Ikindi nujya kuryama ujye watura maraso y'umwana w'Imana muri dortoir yanyu. Noneho icyo gihe ambwira amakuru meza yuko aho bigaga ayo maraso y'umwana w'Imana cyangwa maraso ya Yesu yatangiye kubarinda. Abantu bose bafite ubwoba bakajya bamusanga ku gitanda bagatangira gusengana nawe, kuko ngo bumvaga ngo ari usenga Imana igasubiza. Ntabwo ari we wasubizaga, ahubwo na maraso ya Yesu afite ubushobozi bwo kunesha ububi bwose. Isezerano ryo kurindwa ryacu ryihishe mu bwiza bw'Imana, isezerano ryo kurindwa ryihishe mu maraso ya Yesu. Hanyuma icya gatatu, isezerano ryo kurindwa ryacu ryihishe mu izina rya Yesu. Zaburi ya 91, 14 iratubwira ngo kuko yankunze akaramata nicyo nzamukiriza, nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye, kuko yamenye izina ryanjye, nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Ni irihe zina wamenye? Ni izina rimwe rukumbi, ni izina rya Yesu. Bibiliya iravuga ngo izina ry'umwami ni umunara ukomeye, ngo abaryizera ngo baratsindishirizwa. Izina rya Yesu ni umunara. Muri murabyibaza, ni nko kuvuga ngo izina rya Yesu ni Tour Eiffel. Izina rya Yesu ni umunara ukomeye. Reka tuvuge ni Convention Center cyangwa Iruta Convention. Izina uryizeye, izina rya Yesu ni umunara ukomeye cyane. Abaryizera bose nibo batsinda, nibo baneshezwa. Iryo zina Bibiliya iravuga ngo kuko wamenye izina ryanjye, kuko wamenye izina ryanjye nicyo gituma nzamushyira hejuru, nicyo gituma nanone nzamurinda. Isezerano ryo kurindwa kwacu riri mu izina rya Yesu. Nkunda kuvugira ijambo, izina rya Yesu ni nk'umuntu wakwandikira cheque en blanc. Cheque akandika amazina ye agasinya, yarangiza akakubwira ngo wiyuzurizeho amafaranga yose ushaka, amamiliyoni 10, amamiliyoni 20, amamiliyoni 30, bimeze nk'ibyo. Izina rya Yesu turikoresha dusaba, turikoresha dusenga, turikoresha twirinda, turikoresha twirukana abadayimoni, kuko dayimoni ntagutinye, ahubwo atinye izina rimwe, izina riruta ayandi mazina, izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Bibiliya iravuga mu Baroma igice cya 10:13 ngo kuko umuntu wese uzambaza izina ry'umwami azakizwa. Azambaza izina ry'umwami ngo azakizwe. Ni gute twambaza izina ry'umwami? Ese ugira ngo ni ubundi buryo? Ni ugusenga amasengesho y'ibirometero? Hariho igihe najyaga nterwa ikintu kimwe cyonyine nabashaga kuvuga, nkaba navuga ngo Yesu. Kumwambaza ni uguhamagara, ni ukurangurura, ni ukuvuga ijwi ryo hejuru ukavuga ngo Yesu, Yesu tabara. Kubera iki? Umuntu wese uzambaza izina ry'umwami azakizwa. Ni ukuryambaza mu gihe cy'ibyago, mu gihe cy'intambara, mu bihe bigukomereye, mu bihe bikubujije amahoro, uhamagara izina ry'umwami Yesu Kristo. Noneho tumaze kuvuga ngo
amajyaruguru yawe Imana ikurindishije ubwiza bwayo, amajyepfo yawe Imana ikurindishije amaraso y'umwana w'Imana, iburasirazuba Imana ikurindishije izina rya Yesu Kristo. Hanyuma noneho iburengera bwaryo urindwa n'iki? Nahisemo gukoresha allegory ngo wumve ko Imana ikurinze amajya n'amazi iruhande rwawe, imbere n'inyuma, ino hirya yawe. Amajyaruguru Imana ikurindishije abamarayika. Bibiliya iratubwira muri Zaburi ya 91 umurongo wa 11 n'umurongo wa 12 ngo kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose, bazakuramira mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Bazakurindira mu maboko yabo kugira ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Abo ni abaki? Ni abamarayika. Abamarayika b'Uwiteka ni ingabo z'Uwiteka igikoresha kugira ngo ikurinde. Ni ingabo z'Uwiteka igikoresha kugira ngo ikurinde. Imana irakubwiye mu isezerano ryawe ryo kurindwa. Nk'umwana w'Imana wakiriye Yesu umwami n'umukiza, isezerano ryawe ryo kurindwa ririmo guhabwa escort z'abamarayika, aba escort b'abamarayika. Murumva impamvu ari byiza gusoma Zaburi no kuyisengeramo. Bibiliya iratubwira nanone mu Baheburayo 1:14 ngo abamarayika, mbese abamarayika bose si imyuka iyikorera itumwa gukora umurimo wo gufasha abazaragwa agakiza? Ni abamarayika ni imyuka iyikorera itumwa gufasha abazaragwa agakiza. Twebwe twahawe agakiza, twebwe twarazwa agakiza twakiriye Yesu umwami n'umukiza, tukazaragwa n'akandi gakiza k'iteka ryose ubwo tuzajya mu ijuru. Dufite abakozi bitwa abamarayika, abagaragu bacu bitwa abamarayika. Mbega igihe wasumirijwe ugahamagara izina ry'Uwiteka, ukatura amaraso y'Uwiteka, ukaburi mu bwiza bw'Imana, abamarayika bahagurukira icyarimwe kugutabara, bahagurukira icyarimwe kugukorera. Urebye muri Bibiliya hari minister gukora kw'abamarayika mu buryo budasanzwe. Ndetse Aburahamu ubwo yoherezaga umugaragu kumushakira umugore, umugore gushaka umugore wa Isaka, Bibiliya irambwira ngo marayika azakujya imbere. Amplified gakoresha nzohereza marayika wa favor, marayika w'igikundiro azakujye imbere. Marayika w'igikundiro azakujya imbere, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyaruguru, amajyepfo. Noneho marayika w'Uwiteka azakujya imbere, azakurinda, azahagurukira kurwanana nawe ndetse no gukorana nawe mu buryo bwose. Nta mpamvu yo kwatura amagambo apfuye ngo utangire kuvuga ngo turapfuye, karabaye, intambara iraje, ibibazo biraje, iburyo n'ibumoso birananiye. Umwanya ni umwanya ko wo kohereza abamarayika. Bibiliya ikweretse ko ari abakozi bawe. Mbese uramutse uri umuyobozi mu kigo, iyo wohereje umuntu, iyo wohereje umuntu uti genda unkorere iki ngiki, mbese nakumvira? Kubera ko uri umuyobozi we uramubwira uti genda unkorere naka, genda unkorere naka, genda uprintingire akangaka. Nawe uyu mwanya Imana irakubwiye ngo ufite abakozi bitwa abamarayika. Abamarayika bakurinda. Hano iratubwiye ngo azagutegekera abamarayika ngo bakurinde. Azagutegekera abamarayika ngo bakurinde. Twibukiranye turi abana b'Imana, turi abana b'Imana ubwayo. Yatubyaye kubwo kwizera umwami wacu Yesu Kristo. Yaratwiguranye umwana wayo kugira ngo natwe tumere nka Kristo, natwe tube abana b'Imana, natwe twitwa abana mu rugo kwa Data. Kuko idutegekera, kuko umwana w'umwami nawe aba ari umwami. Bibiliya iratubwira ngo turi abaraganwa na Kristo. Kuko abasha gutegeka abamarayika, natwe twabohereza. Kubera iki? Kuko turi abaraganwa na Kristo, turi abaraganwa na Kristo. Nawe ohereza abamarayika muri iki gihe. Ndashaka kugira ngo nkugire inama. Niba umutima wawe uhungabanijwe no kumva ufite ubwoba, ufite intambara z'uburyo bwose, ufite intambara z'abadayimoni, intambara ku kazi, intambara mu rugo rwawe,
hari isezerano Imana iduhaye ryo kurindwa ari ryo rya Zaburi ya 91, ni ukuba mu rwihisho rw'isumba byose, ni ukugira Uwiteka ubuhungiro bwawe, ni ukugira Uwiteka igihome kigukingira. Icya kabiri ni ukwizera amaraso y'Umwami wacu Yesu Kristo. Icya gatatu ni ugukoresha izina rye uhangara ikintu cyose kiguhagurukiye. Icya kane aricyo cya nyuma ni ugukoresha abamarayika. Imana iguha umugisha uyu munsi wizera isezerano ryo kurindwa. Mwumvise rero ko iri sezerano ryo kurindwa ari iry'abera, bahamagawe nayo, bakunzwe nayo, bamwakiriye nk'umwami n'umukiza. Nawe iri sezerano ni ryawe ryo kurindwa niwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Ndifuza kuguha amahirwe nawe yo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Bibiliya irambwira ngo utarigeze kumenya icyaha yahindutse icyaha kugira ngo duhinduke gukiranuka kw'Imana. Dore uko byagenze, twese twaracumuye, ni ukuri twese twaracumuye, ntitwashikira ubwiza bw'Imana, kuko twacumuye twavuye mu bwiza bw'Imana Imana yari yaraturemeye. Ariko haza igisubizo kimwe, aricyo umusaraba. Kubera ibyaha byacu, Kristo yapfuye ku bw'ibyaha byacu kugira ngo umwizera wese ahabwe ubugingo buhoraho. Nawe urashaka kwakira Yesu umwami n'umukiza, ndifuza uyu munsi ko nawe wamwakira nk'umwami n'umukiza. Niba utaramwakira ko wamwakira nk'umwami n'umukiza. Reka nkubaze ikibazo kimwe, uyu munsi witabye Imana, reka mvuge upfuye, uhamya neza yuko wajya mu gihugu cyo mu ijuru? Uyu munsi upfuye, wahamya neza yuko wajya mu gihugu cyo mu ijuru? Impamvu waba ukibishidikanyaho ni uko umutima wawe udahamanya n'Imana y'ukuri umwana wayo. Ndifuza yuko uhinduka umwana wayo. Ubigenza gute? Wizeza umutima, ukatoza akanwa yuko yazutse mu bapfuye, ugahita ukizwa. Ndagutiza amagambo yo kwatuza akanwa, ariko umutima wawe ni wo wizera. Reka ngusabe uyu mwanya ufatanye nanjye, usubire muti: Mwami Yesu, ndagushimiye yuko watanze umwana wawe Yesu ngo adupfire ku musaraba. Uyu munsi umutima wanjye urakwizeye, akanwa kanje karatuye yuko wazutse mu bapfuye. Ndagusaba ngo ibyaha byanjye byose bibabarirwe, unyandike mu gitabo cy'ubugingo. Ndagushimiye ko mpindutse umwana wawe, mu izina ry'Umwami Yesu. Amen, amen. Yesu aguhe umugisha mwinshi kandi uhagarare unezererwe kugendera muri iri sezerano ryo kurindwa. Igihe cyose uzaba ugiye mu ntambara, ujye ukoresha iri sezerano ryawe ryo kurindwa. Imana